Ramadan, a month to maximize on the prescribed acts of worship. Reignite your faith with soothing Quran recitations, thought provoking lectures, inspirational stories on the life of the Prophet, peace be upon him, and a daily guidance to acceptable fasting. <inaudible> kugira ngo mutinye urwaye muri mwe cyangwa ari ku rugendo azuzuze umubare mu yindi minsi naho ku batagishoboye gusiba bazatanga inshungu yo kugaburira umukene n'uzatanga ikirenzeho ku bushake bwe ibyo ni byiza kuri we kandi gusiba ni byo byiza kuri mwe iyo aba mwarimu bizwi أن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلاة الليل مثنى مثنى فإذا خفت الصبح فأوتر بواحدة متفق عليه حديث يترطي كوا ابن عمر إمانا إمغيشي مري إِنْ هو إمانا إماني محمون ميجيشا أما ابجري ابجري. وعنه رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل مثنى مثنى ويوتر بركعه متفق عليه Hadithi nanone yaturutse kwa Omar imana imwishimire yaravuze ati intumwa y'imana imana imuhamaho n'imigisha yajyaga isenga nijoro raka ebyiri ebyiri hanyuma igasenga witiri imwe yakiriwe na buhari na musirimu arihamdu rirahi robine arimini arihamdu rirahi radiyasorere وأخصهم مواسم الخيرات ثم أصلي وأصلم على حبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سنى بسنته ونهج نهجه إلى يوم الحساب والجزاء مع بعد إباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون طائعون أوصيكم في هذا شهر الكريم شهر مبارك شهر الخيرات شهر مواسم الخيرات ishimwe nikozeho ni byo guteka abwaho suhu wa tawe we watugiriye impuhwe akaduha iminsi y'icyubahiro iminsi y'ukwezi kwa Ramadani hanyuma tukahita amawasi marikoyilati ni isi y'izene ni iminsi y'umwihariko ku bayisilamu ndetse tunasaba n’isi muri rusange ko iyi minsi yayibonamo ibyiza kandi byikubye inshuro nyinshi nk'uko tubibwira ko idini ya isilamu tubwira ko iyo umuntu akoze icyiza muri uku kwezi kwa ramudani ara amukubira inshuro nyinshi ndasabira muri inshuro Muhammad y'imana muhammadisandarawu wa salam n'abamukurikiye bose n'abazagerageza kugira ikirenge muke mu byiza kuzageza ku munsi ara azaduhembere byiza twakoze tunasaba ko muri twebwe uzahanwa kubera ko hazaba haro uburyo bwo guhanwa no guhembwa muri uku kwezi kwa Ramadani bagaragara ko ara subhani watara n'ijambo rikomeye cyane ni ukubibutsa kurushaho kugandukira witeka allaha suhanatana tukayitinya kubera ko niwo musaruro tuzabona mu minsi makumyabiri n'icyenda cyangwa iminsi mirongo itatu tugiye kurangiza uyu munsi wa kabiri dusibye ukwezi kwa rama bani dusaba allaha suhanatana kubera ko tugeza muri iyo minsi isigaye tukazayisiba twishimye kandi twishimiye witeka allaha suhanatana tugiye kuganira cyane cyane turibuze kwibanda ku gushimira Wa ta'ala no kumwibuka cyane cyane muri uku kwezi kwa ramadan ukwezi kw'imigisha ukwezi kwamurukiyemo ku ruhande icya mbere ni ukureba kandi maturura amadwan sumi yaruramudura amadwanale anahu yaruri mu duvunuba kuha iri jambo muri rw'icyarabu nk'ijambo muri rw'icyarabu definitiyo bisobanuye gutwika ramu ni imirasire imwe n'imwe y'izuba abantu babaye mu bihugu bishyura barabizi ko iyo izuba rikaze ritwika abantu cyane cyane ukumva ko ryageze ku ruhu noneho byiswe gutyo kubera ko bitwika ibyaha by’umwemeramana wasibye iminsi mirongo itatu wasibye iminsi makumyabiri n'icyenda ikarangira ayisibye neza bikarangira ibyaha bye byose bitwitswe

iyi mwana ni wahitisaba wahitisaba ajere azi neza ko azanabihemberwa atari ukuvuga ngo ukwiririza umunsi gusa atariye cyangwa atanyweye weya yumva ko ari itegeko ariko azanabihemberwa n'ubiteka allaha usubihana wa ta uwo muntu wabikoze gutyo intumwa y’imana iti azababarirwa ibyaha byose yakoze mbere y'aya mezi cumi na kumwe arangiye iyo niyo nyungu ikomeye cyane y’ukwezi kwa amavani

A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ye mwabemeye mwategetswe igisibo gusiba kwezi kwa Ramadan nkitegeko nkuko ababayeho mbere yanyu bagitegetswe kandi bakagikora kugira ngo mbashe kuganuka no gutinya witeka Allah subhanahu wa ta'ala ay umusaruro tubona muri nyuma y'iyo myinsi muri myinsin'uwisuzuma nta kwiyongera mu byo wari urimo ufite mu byiza uzakora evalwation kubera ko muri haditsi rukudusi ku mvuga nyuma y'imana salam igihembo cy'ugusiba ukwezi kwa Ramadani ni allah ukizi wenyine Umwemera amani iyo akoze ikiza nk'uko tubizabona muri korani iyo akoze ikiza kimwagikubirwa inshuro icumi ariko umwihariko wa Ramadani ni uko utazi neza wowe ubwawe ibihembo uzabona arakukubira kenshi ni nayo mpamvu ugomba kwitwararika bikomeye cyane ukiyegereza arasubhana watara nk'uko tugiye kureba mu byo turi buze kubonera hamwe isha arawutara nyuma yo kubona igisobanuro cya ramavan nyuma yo kubona nibura inyungu nyungu ebyiri kuko inyungu ni nyinshi cyane hari inyungu z'umubiri hari inyungu z'uko ugomba kumva ko mugenzi wawe niba washinjwa kumva ko iyi nzara urimo wowe Arimo ababikora buri munsi cyangwa se bitari ku bushake bwawe kubera inzara kubera kubura amafunguro wowe urakora iki noneho nyuma y'ukukwezi kwa amabanki hari icyo uzahindura hari icyo uzafasha urebe bariya bantu batabasha kubona ibyo kurya kumva ko uku kwezi kwa amabanki madarasa tuno ruhiye shuri ritegura umutima wawe mutima wawe ugomba guhindura mu byiza bikaba byinshi niba utabikoraga bikazamuka niba bikoaga ugakuba kenshi kubera na allah azagukubira kenshi Allah subhana subana ta'ala gushimira allah subhana wataala hano henshi muri quran rabbil alamin ishimwe n'ikuzo ni irya ara suhana wa tanu uramushimira iki uramushimira inema zose ufite utarondora wa natuwa aduwe n'aya na natu rusuha arati mukuri uramutse ushatse kurondora imigisha ya ara suhana wa tanu yaguhaye ntabwo wayirangiza ariko nanone muri uku kwezi kuhara amabarage ugomba gushimira ara suhana wa tanu kuko wowe na roho yawe na ara suhana wa tanu ni wowe uzi ikigo ugomba gukora niwe uzi niba wasibye by'ukuri ni wowe uzi niba igisibo kitangiritse ntawundi muntu uza gukora evaluation uburyo wewe wasibye igisibo cyawe ni wowe wenyine umutima wawe kubera iki kubera ko allah subhanaatagiye kutubwira ko umwemeramana shaitani tagimushuka mu bihe byose usiye nkweze kwa Ramadan ina ibadi leisa wa kafa birabbika wakila mu gushimira Allah wa ta ugomba kumushimira ko uri umuntu wiringira Allah wa ta uri umwemerera ko wiringira abasobanura wa ta adatubwiye ati abwira sheytoni uragime yewe sheytoni uragime menya neza ko abagaragu abagaragubange utabafiteho ububasha ubwo sheytoni uragime yabwiye ati ngendashaka ngo umpe ububasha bwo kubaho ku isi nkurikirane kiremwa muntu nzabona abantu benshi njyanabo mu muriro wariyazubira abaturinde ariko allah a ya Shaitaanu rajim wowe shetan rajim wavumwe in ibadi mukuri abagara abagaragu banjye barimo abasibye laisalaka alayhi sultanun wowe ntago bafiteho bubasha abo uzageraho ububasha ni nabantu bagutinyaho cyangwa se bazagukurikira wakafa birabbika wakila kandi wemwemeramana biraguhagije kuba wakwiringira allah subhanahu wataala allah akakurinda birahagije hano uryama hamama do sasarama kuwiringira adasobanukana atarakakurinda niyo mpamvu iyo aya tugomba kuyumviraho nkuko tugomba kuyisanga mu gisobanuro cy'iyo aya ni na mpamvu n'umweyimana muhammadisilamu itugaragaza ko murukoze kwa ramadan imiryango yose y'ijuru iba yafunguwe imiryango yose yajyanama ikaba ifunzwe shayitani ikaba iri kungoyi iziritswe

ntabwo abemera abana bagaragubange ngewe abasobanuhu wa taala ubafiteho ububasha ntabwo uzabashoboka ngo bikunde kereka bazabasha kugukurikira mu bayobye cyangwa se mu bibi dusaba witeka abasobanuhu wa taala izi nyisho nk'izi ngizi muri korani ukwezi kwa korani twibande kumva no gusoma korani ushyiremo korani utazi gusoma korani uyumva aho ngaho muri kasete kuri sete cyangwa furashi wumve qurani wumve gaciro ka qurani aho bidasobanutse neza cyawaibisobanuriro baza bamenyi fasal ahla dhikiri in kuntum la talamun alati mujye mubaza bamenyi icyo mudasobanukiwe iyi qurani ni umurongo wbiremwa byose bano kwisi isi ni nae mpamvu y'imana Muhammad sallallahu lehi wasallam wama arasa inaka iri ra ra hamata niri ra ra kugira ngo ube imube ku byose twatanye tuvuga tuti mawasi muri hayirati iyi ni isizere ni igihe cyiza cyane meyerokaziyo ni igihe cyiza cyane kumwemera mana kiruta ibindi bihe byose yavuyemo kuganirukira witeka allasubhanawotara tunibutsa abayisilamu rusange n'abanyarwanda rusange baturaga rusange ko kuguma mu rugo ari uburyo bwo kwirinda icyorezo cya covide guma mu rugo kurukiza amabwiriza y'abaganga inzego zibishinzwe ariko kandi uzirikana ko korani iri mu bintu bikugize mu myemerere yawe ibihe byose guma mu rugo gushimira allah wa wataala gushimira alhamdu aamu min aikiri abantu bazi gusobanura ko gushimira kua ngo alhamdulilah ni ukubivuga ku rurimi hanyuma mu bikorwa hari ukuntu ugomba gushimira Allah allahu wa ta'ala ndayo mawdu yacu ariko wabanje kumva ramadani n'iki inyungu zayo muri musange ariko allah subhanahu wataala ta'ala gihe uzamwibuka nawe azakwibuka alhamdu bilisani qawlan wa bil arikan fiilan inkingi za isilamu kkutuize ko ari eshanu ziba ziri mu bikorwa zosemu bikorwa inkingi ya mbere

ugushimira allah subhanahu wa ta'ala nuko dufite uburyo bwo gusarira mu rugo usarisha abiwawe ubibutsa Qur'an ubasarisha ariko unare buryo qurani kiye ciza none hamwe nuko turi mu rugo ariko tugaragariza neza ko insha gushaka kurangira cyangwa se iyi kurangira bamwe none nkuko Allah ta'ala gushimira Allah subhanahu wa ta'ala inkingi ya kabiri mu bikorwa inkingi ya gatatu mu bikorwa inkingi ya kabiri mu bikorwa inkingi ya gatanu ni ukujya imaka kubishoboye kuko inkingi ya kabiri ni ugusari iya gatatu ni ugutanga zaka iya kane ni igisibo cy'uko uzi ko waramubaye ikito urimo inkingi ya gatanu kubishoboye ni ujya gukora umutambagiro mutagatifu imaka kuri wa muntu ufite ubushobozi bw'umubiri cyangwa se ubw'umutungo ariko impamvu ari zino nkingi sinzo niba gutindaho cyane ahubwo niba niba akamaro k'iswana kukundagira ngo nkihibutse neza ko niba ufunga usiba udasari afazari byarutwa nuko wasari biruka kuko inkingi y'isora ni inkingi ikomeye cyane ni nayo ikintu umuntu azabazwa ku munsi w'imperuka umuntu azabazwa mu by'ukuri yakoze akoze nibasanga isengesho isora yabitunganye warayikoze nk'uko bigomba ibindi byose bizaba bigiye ku murongo uzahite wigira mu ijoro izi ni nda mukwibuka alasubhanabuhate mu kwezi kwa mafarumaguru mu gushimira allah subhanahu wa wataala tubwira ati fauruni adhkurukum washkuruli walatafurun nimunyibuke nzabibuka allah subhana wataala murikuwakuringwa na shaitani nko qorani bintu bikurinza nanone shaitan rajim imani yawe imyemerere yawe bikorwa bya byiza ngo imunyibuke nange nzabibuka kandi munshimire ntimuzamakane cyane ku ushi byose waman yushii bilah faa harama lahu aleihi jann aaati umuntu uzabangikanye imana azaba ziririjwe burundu kuzinjira mu ijuru uwoaya yambeesrbaaraumuron 5 a 152 allah tubwira ati nimunyibuke nzabibuka kandi mushimire ni mu za makane gushimira witeka allaha urakanwa arakongera iyo ushimye ibyiza urimo arakongera kubera ko ni isezerano ry'uwiteka allaha urakanwa mu kwibuka Allah mu bikorwa mu mvugo mu gutanga uburyo abantu yaguhaye mu gufasha abakene gufasha imfubyi gufasha abapfakazi gufasha ubusabyo mu gihe ufite ubushobozi ni byiza ku musilamu kubera ko bituma imani ye yiyongera ntabwo rero umukozi kwa ramada nk'uko twivuze hejuru gatoya ntabwo uzavuga ngo shayitani ngo harashe utsera ntibishoboka ara rarakubwira ati rusura mu bashirine wa munumvire ine ni ara yakuni nansara rvayeho jatuno badarusu adatitworoje n'umwana bahanuzi havamo abamenyi intumwa n’abahanuzi impamvu yabo mukuru muri yo aya ni ukugira ngo wowe muntu kiremwa muntu utazabona urwitwazo ko utamenye neza ukuri rusura mu bashirini uwo muntu uvira izo ntumwa zohere kugira ngo ziduhe inkuru nziza yuko abazakora neza bazajya mu hejuru abazakora nabi bazajya mu kandi bakabihanirwa abatibuka imana abatishimira imana ariko kandi birimo ko nta rwitwazo uzabona hujya nta rwitwazo uzabona bada badarusse nyuma yuko adasobanukana batara iyo uheje n'abahanoze dushimira guteka adasobanukana batara ku bintu byinshi cyane kuba dufite igihugu gitekanye kuba dufite igihugu kirimo aho ushobora kwinyagambara mu myemerere yawe mu kwemera kwawe kukaba kunarinzwe adasobanukana batara mu yindi ayi asohotse iburayini aba tubwira ati muri aya karindwi ra inishakaritumura azidane na mu gushimira ara supanatati nimushimira nzabongerera tumenye neza ko amagambo ya korani ari amagambo abwira ubwenge bw'intumbero ya santima tumenye ko korani ibanza kubwira ubwenge kuko kubwira iyo santima cyangwa se ibyifuzo cyawe amarangamutima yawe we wagira ayo uhitamo niyo mpamvu korani

ndetse n'umuyimana muhammadusiramu aho adushishikariza kureba ko niba ugiye kureba umuntu mu rwego ari mu rwego rwose nawe urwurimo banza urebe umuntu uri munsi yawo mu mibereho no mu bushobozi ntuzashishikaze no kureba ngo uriya wo hejuru afite amaduka nyinshi afite ama etaje oya uriya muntu hari icyo umurusha wo hejuru uriya wo hasi hari icyo amurusha ubabaye n'inde ugomba gufashwa n'inde reba ibyo ugomba gukora kubera ko uzabihembe n'uwiteka wa suhuhanatani wakurira hamdurira jya uvugute ndashimira imana mboneho gushishikariza no kubwira abayisilamu muri rusange imvugo ngo ngo byacitse ntabwo ari imvugo ishimisha uwiteka allaha suhuhanatani ni imvugo inyuranye n'izi a turi gusoma aha ngaha turi kubwirwa aha ngaha na ku ومو مسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أتي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أما كورونا تجند هاتي الحمد لله banza ushimi iri witeka allaha ubu suhumbi kubera ko hari umuntu uri mu itaro hariya uri guhumekera muri bomboni udafite uburyo anahaguruka udafite uburyo avuga iryo jambo ese kuko uvuze ngo ntakigenda uriya uri muri bombone ashatse kubivuga kandi yumva biri ku mutima atabishobora uri hejuru ye mu mibereho wa wa ahiruda wahum anirihandurira hi wa baramini ibiranga abantu bashimira imana no mu busabe bwabo bashimira uwiteka Allah ubuhanga nyiri biremwa nkuko muri sotorifate nta musilamu utazi sotorifate nta musilamu udasoma buri munsi inshuro zenga cumi na zirindwi ku munsi mu bipindi byose usari uvuga ngo ihidina soropalimusitakimu gushimira imana bikujyana ku murongo ugororotse imana nyagasa turagusaba ubudugumishe ku murongo ugororotse ihidina sarafati tuyobora umurongo ugororotse iyo nidusoma nzi neza ko umuntu wese usari ari bwinshi uzirenga izo mvuze cumi na zirindwi ku munsi iyo rero isitikama iva no mu gushimira witeka abawusubahana batara ifite igisobanuro gikomeye cyane kubera ko mibereho yawe udashimira ntabwo wabasha gushimira n'abantu ubu udashimiye aba ntabwo ugashimirana n'imana ugomba rero mu mibereho yawe yose kumva ko bi izinira ku bushobozi bwa wa abasobanurira iyo ushimye yakongera kuko yabikwijeje kuko udashimira urashaka inyongera avuga alihamndurira ya wa baramira manega se ndagushimira manega se n'ibiririma byose ndagushimira ntabwo umwisilamu agomba guhera ku ijambo ngo ntakigenda ari isitikama kugira ngo umuntu abe mu ni nayo mpamvu umwisilamu aba agomba guca muri izo nzego zose akaba ari musirimu umin wa mohisine uba uri umwisilamu ariko ufite na imani kubera ko iva ku bikorwa byiza wakoze za ari kandi uri isilamu inkingi z'ubusilamu zikora neza ni inkingi zo kwemera twari esheshatu hanyuma ukajya mu rwego rwa esani kuba uri umuntu utunganye uri umugiraneza umugwa neza ukora neza kuberako umwisilam ni ibintu azabazwa wala taif ma laysa laka biilmu in sama qulu ulaika kana anhu masula ujye uvuga ibintu ufite ubumenyi ubaze ariko kandi ujye wirinda ibintu dafite ubumenyi kubera ko biva, biva, biva nokuvang ibihuha ubu turi kuvuga ko ibihuwa by'abantu batangaza hariya kandi dufite inzego z'ubuzima dufite inzego z'umutekano dufite inzego zikomeye dufite inzego twizeye zigomba kuduha amakuru yizewe kubera iki ada abanje kuguha muri aya n'ubundi ko kubera ko inasama mu kuri amatwi ufite wumvisha wari basa n'amaso ufite urebesha uroresha wari fo ade njyana mu guhitana n'ibyo ugomba kureka n'ibyo ugomba gukora

ikihishe muri tafsini cyangwa muri aya ni uko hakoreshejwe ijambo uraika ngo ibyo avuga ngo amatwi n'amaso n'umutima ariko ijambo akoresheje ijambo uraika nka koruandi tabiri ya korani nk'aho amatwi yaba afite ubwenge ukwayo amaso ubwenge ukwayo umutima ubwenge ukwayo hakiyongeraho ubwenge bwo gutekereza uzabibazwa rero ibi byose wigishwa na korani

bitari mbaraga nakoresheje ariko ku bushake bwabo ubasubana batanu iyi duwa yifate uyandika ahantu ntabwo ibyo ubona byose muri risiki risiki ni ikintu ubona ntabwo ari ibintu bashyira mu muhogo cyangwa se mu nda gusa risiki ni ibintu byiza ni intema aguhaye zose kuko ufite umugore umwumvikanye umubonye neza ni intema ni risiki kuba ufite abana bakunda kora abandi bakunda imana ni risiki kuba ufite umugore ukunda abandi banira ban ni risiki ibintu byose byiza ni amafunguro aba asobanuriye guhaye muri puratike iyo twumva ayo ubundi wagombye kubaza ndayishyira mu bikorwa gute nkuko iyo wumva aya zahija bagubatse ngo uruzenguruko inshuro zirindwi ukora tawafe ukwamamara ukora tawafe ukajya suwafe na ukajya mina ukajya utaramawe ukabibaza

mu birere ara amanuramo amafunguro yanyu n'ibindi mwemerwa na arazi ubuhana wa tara bimwe muzi cyangwa mutazi fawarabi saba iwa arafu araya banje kurahira fawarabi wa buri kasama iyi aya irakomeye cyane ku mwanya w'isilamu ariko impamvu mpamvu unyize ngo kugira ngo wumve ngo umuntu yabajije ikibazo kijyanye n'iyo aya niguti yo andi buze kwishyira mu bikorwa nigute fa wari bisama iwari arufa inahu abayatsindagenguhe umukuri birashimangirwa ko amafunguro yanyu ahari kandi utagomba kubishidikanya ho mifurama ane nakumutandatu nk'uku utagomba gushidikanya ko iyo uri kuvuga utabishidikanya ho w'urwo rugero rukomeye cyane

وإن لم يؤمن بهذا الحديث أصفا. نقول مكويني بارا مكبا تيمي يا بيا الله سبحانه وتعالى بلا بيبا ومن أصدق من الله قيلا نا يهي مقام بوا يا الله سبحانه وتعالى إجي سبي زن هاي الله سبحانه وتعالى الْصَّلَفُ الصالح بعد جابي تشرا بتربي bindi ariko kugira ngo bibukiranye amagambo y'ubuteka allaha usubhanabuhatahari yavuye ko ubona ko allaha uhita arasunaho kuyigishanya kwigishanya ku ruhande kwigishanya mu hadirin nk'iy'abana muhammad isa abasarama bo babonaga ko iyo bicaraga bakumva ko bagomba gushima Allah witeka wa Taala bagomba ko mu bikorwa ndetse no mu magambo dufite ikibazo cyo kwigisha nakwigisha ikintu ngewe ubwanjye nkaba ntanagikora icyo ni cyo cyikomeye cyane ugomba kuba mu bantu bategeka gukora ibyiza ukanabategeka gukora ibiribwa kuko wihereyeho hasi arafa rero abantu batubangije mbere babayeho mbere yacu bakunda idini nkuko muyikunda nkuko turikunda nkuko abandi babikora bicaraga mu cyicaro ariko icyicaro cyabo cyose kigasozwa n'akarima dushishikure batangiye bashimira imana ariko no kurangiza no gusoza icyicaro Soza, subhanahu wa taala hialah anil hamdulillahi rabbil alamin batubwira ko masimbutse nuko nubundi iyo icicaro nk'icyo ngicyo aba malaika bose baba baje kubakikiza bakumva ibyo bavuga bakajya gutanga amakuru kwa allah taala kandi ana yabarusha

kubera iki ni muri korani wa tahiyatu mufi hasi bazaga babaha salama mu gushimira abatereke twasinze ahantu bashimira ariko niyo mpamvu umwisiramu aho uri hose agomba gushimira guteka abasobanukana mu buryo bwose yaba arimo waba uri muri ofisi waba uri mu rugo waba uri mu modoka wabugenda n'amaguru ahantu hose ugomba gushimira guteka abasobanukana ugomba kuba wibuka Allah abasobanukana wakwibaza ati ntajya mushimira gute ntajya mwibuka nte kwibuka Allah adasobanabatara ni ukwibuka ko nawe atakwibagirwa cyangwa se mu bwenge bwawe mu bikorwa byawe ukumva icyo ukoze cyose wibuka gutinya no kugandukira Allah adasobanabatara guma mu rugo wibuka Allah adasobanabatara wubahirize amabwiriza duhabwa n'inzego z'ubuzima n'izindi nzego ariko wibuka ushimira guteka Allah wahosobanabatara mbonyeho n'umwanya wo gusosora imvugo iri gukoreshwa bita atabawudu ari ishite imvugo nziza wakoresha atabawudu sharasi iri gukoreshwa hose no mu cyongereza sosho disitasesi nabyo ntacyo bitwaye ariko noneho vuguti ngewe hagati yanjye n'umuntu harimo intera ya metero imwe cyangwa se kuzamura ariko uvuze ngo atabawudu ishite ni ukujya kure kuko bisobanurira ijambo sosiyare ushobora kumuba hafi kuri telefoni ushobora kumuba hafi wamuhereje akantu kuri mobayiro kugira ngo abone ifutari ushobora gufotoresha umuntu nawe ukaza kubona ibihembo nk'ibyo yabonye bitagabanyije ku byawe kora icyo bita ati abawudushakisi yego ntabwo mwegereye ntabwo muri kubonana ntabwo uri kumutumira kw'ifutari guma mu rugo ariko unibuka ko hari ubundi buryo wamufashamo umuryango w'isilamu rwanda washyizeho uburyo buri kunyuzwa ahantu hose hatandukanye ku mbuga nkoranyambaga z'uburyo wafasha watanga ifutari ku bantu batabashije kubona ifunguro rya nimugoroba nyuma yo gutora adhana turashimira inzego bwite za leta kuba zaduhaye umwanya wo gutora adhana nari ndimo kubireba kubisoma nshakisha uburyo ahantu hazamuwe karima tutawuhidi igihugu kirimo kuzamurwamo aza imigisha iza ni ikintu cyiza cyangwa se tugomba kwishimira nibura aza ikumvikana mu gihugu kubera ko bifite icyo bivuze mu gushimira abasobanurira batari ndetse na nyuma ya za ukibutsa amabwiriza yo kuguma mu rugo n'igihe ugomba kwirinda hagati yawe na mugenzi wawe metero imwe kuguma mu rugo cyane cyane tukabyumva neza kandi tukabyubahiriza kubera ko bidufitiyeho bidufitiye inyungu ndetse bifitiye igihugu n'isi muusange inyungu zikomeye cyane iyo abamarika bagushuhuje abamaayikabagushhue watahiyatum fihasaam abantu bicaye bagania bibuka bashimira Allah subhanahu wa ta'ala byanze bikunze impuwe ziraza impuhwe witeka Allah subhanahu wa ta'ala turasaba allah subhanahu wa ta'ala ko yatuyaio cyorezo cyaovid 19 ko yakigeza kure y'abanyarwanda yaba yaba n'abakize cyangwa se bakabasha kwirinda bakarinda abandi n'abakirwaye kandi aba akaborohereza ndetse twese dusabirisha muri ukoze kwa namadani tubasabira cyane cyane twisabira mu kwezi kwa namadani kubera ko icyo usabye muri ukoze kwa namadani aba acyumva vuba kandi byo nta shididikanya ko aba asubihano atari yagusubiza iyo umwemeramana ageze mu bihe bikomeye cyane igihe cyose gushimira imana bifite icyo bivuze icya mbere twavuze ko uba musitakimu uba muri ba bantu bari ku murongo ugororotse kandi bumvire witeka basubihani na batanu wa lisitikama hiya muraza mato fiyita ni ukuba buri gihe wumvira mu byiza buri gihe oruweyizi igihe cyose wumvira ariko wumvira ibyiza ikindi ni sobururu asuburu wasabade isubiru wasuwa warabitu ni mu ihangane mushimira abasubi kandi munihanganisha abandi kandi mujye hamwe mu bweke mu cyo gufashanya ntabwo ari ukujyamo kuvangango mu gihe mwegerewe ya ni ukwihangana no kwihanganisha abandi no kuba turi dusenyera umugozi umwe kandi utinyabuteka abasubi hano tuzabona ingorano yo gutsinda hano wavuga ngo ibintu birakazeho ya urarwaye oya dufite ingero nyinshi muri korani aho korani yaguha urugero rwo kwihangana ukisanga rwose ugomba gushimira imana uko byagenda kose uko byagenda kose intumwa ya abasobanukiratara ayub nta muntu urushije kurwara yarwaye igihe kirekire cyane ariko ashimira uwiteka abasobanukiratara anibuka ko anazirikana ko wa abasobanukiratara azamukiza wayuba wa nada rabahu anni dhur wa anta rahimin no ayubu yahamagaye nyagasaniwe nyuma y'uko abantu bose bamucikaho inshuti zimucikaho urubyaro rumucikaho rumushiraho ndetse n'umugore ti id rabak umugore ati wasabye nyagasani akakorohereza kumihorera ariko noneho muri qoran tugaragarizwako ayubu alayhisalam yavuze mu mvugo wisesenguye neza wasanga wowe wagombye gushimira imana wasanga ntaho bihuriye n'ibigeragezo yahuye nabyo mu mateka tubwirwa ko ayubu ari isalatu wasalamu ashobora kuba yarwaye hagati y'imyaka cumi n'irindwi na cumi n'umunani wahuba mariyona ra furashe arembye ku buriri aryamyeho arembye ubwo iyo myaka cumi n'irindwi wowe hari umuntu warirwaramo niyo mpamvu yashimiye witeka abasobanuro batambwira ati mpande nyagasani ndumva nagezweho n'ikibi ntabwo bavuga ngo ngo ntakigenda ngo wantere n'imana ngo ntabwo uri kunyibuka ngo warangibagiwe ntabwo bishoboka ntabwo abe yatererana umugaragu wayo yaba ari intumwa cyangwa mu umuyisilamukazi ntabwo abe yagutererana mpande nyagasani nagezweho n'ikibi wa anita arhamuruhamini kandi mpande ni we nyiri mu niwe urusha abandi kugira impumana faka shafu na mbima pe mbuto ara amukuriraho ikigeragezo yari afite tunabwirwa ko na nyuma yaho hamwe nuko yari ageze mu zabukuru ngo ageze mu zabukuru bakwiye yabasha kugira urundi rubyaro agira imitungo iragaruka akiri indwara birarangira ariko ntabwo yigiye yigize abaho yihebye ndetse no mu yindi sura mwese nzi ko muzi waduha wa reyiri iva saja mawa da akarabuka wa ma kala wa re ahera tukaye rura kaminani ura aho yabanje kuraha igihe waduha yabanje kubahira ko ibintu agiye kuvuga biba bikomeye twumvikane neza ko iyo arahiye ikintu igikurikiraho mu mvugo iba kiri ikintu kiba gifite atenshoni tugomba kwitaho cyane yarahiye igihe cy'agasusurukati waduha

navuye n'umunyonzi njya kuri moto mva kuri moto njya ku modoka njya ku modoka njya mu bindi none undi umucuruzi none undi n'umusiramu uraye ugashimira witeka abasobanukirwa abasobanukirwa aho yakuvanye naho ugeze kubera iyo mpamvu aza yabanje kuzana iyi sura kugira ngo natwe yibukireho kugira ngo yibuke aho waturutse yabanje kwibutsa intumwa y'imana muhammad salama amubwira ko kera yari imfubyi ariko akaza kumushyiraho aba mu muryango akarerwa amwibutsa ntago ari ku munyego yabanje kumwibutsa yabanje kumwibutsa kandi ari nk'uyimana muhammad salo ala salo nyiri cyubahiro mu ntunwa hayiruri bashala umusozi urimo urabaha yaje akusanya ibintu byose inyuma zigishije bayifu mutamimu ma karima akaraka mukuriye mwe bantu intumwiti noherejwe kugira ngo ushimangire imico myiza y'abambangiza mu ntunwa zose ni ukubacyo ushimira imana ni ukwezi nza niyi sura kandi mwese muzi ni ukugira ngo wibuke ubu buryo ugomba gushimira imana ariko wibuke aho waturutse ntaho ugeze ni nayo mpamvu iyo sura ivuga ngo uramenye nyamuna umuntu ugusabye mwime imfubyi ntukayihinde ngo uyigire hirya ngo uyibwire nabi cyangwa se niba ntacyo ufite kawuruma rufe sotaka imvugo nziza ubwiye umuntu niyo ntacyo umuhaye uba utanze isodaka uba utanze ituro ni ituro rero watanze ritemerwa na adasobwa han atara ni ituro watanze ukabikurikira amagambo kaburimbo marufu hayiru minisodaka tataba ari imvugo nziza bw'iyo umuntu yihangane ntacyo nabashije kubona hari igihe ntakibona nkakubwira cyangwa se yanganabuguru imana iragushyira mu bundi buryo iyo mvugo iruta gutanga umuntu wamuhaye ibihumbi icumi makumyabiri ibihumbi ijana ariko ugashyiraho imvugo zimusebya iyo rero ntacyo ufite utanga uramwihanganisha kandi ukaba utanga isodaka mu gushimira imana w'abasobanabuhanga na none ni uko igihe cyose uzaba ubasha guhumeka ubasha guhaha kuvuga ururimi rwawe ruzahora rutoshye kubera kwibuka Allah abasobanabuhanga kwibuka no gushimira walahi suma walahi ndabarahira izina ry’Imana ishobora byose nk'uko byashimanya muri aya twasomye nyinshi hejuru la imishakaratumura azidana ako iyo ushimiye ararakwizihiza ko azakongerera kandi risiki yawe ahantu iri iri ahantu ara atazi dufite ingero nyinshi cyane nawe urazizi ingero nyinshi cyane uburyo ara ashobora guha amafunguro kubera gutakuba no kwiringira arasubihani nawe atahara koko mugushimira arimo kwiringira allah subhanahu wa ta'ala ikaguha amafunguro mu muburyoutakekaga waman ytai laha yalahu makhraja wayarzuu minhaithu ayhtasibu umuntu uzatinya akiringirateka allah subhanahu wa ta'ala akamuganukira nkuko bikwiye azamuha amafunguro mu muburyo bw aribo bwose kandi hariye kandi byo mufite ingero wa utibazaa yaturkahaykandiei al Allah fa huwa fahuwa ay aii umuntu uziringira adasubahana batara kuko izo ntebe yo ya korani umuntu uziringira adasubahana batara azaba amuhagishe azara aguhagishe ni nk'abaviromwanya mwana muhammad asa n'amwe hadisahihe itubwireti mukuri yo muza kuba mwiringiye Imana kuko kuyiringira mwari kuzajya mugaburirwa nk'uko inyoni zibona amafunguro yazo inyoni iva mu cyare mu gitondo nta kintu ukiri mu nda ishonje ikagaruka mu cyare cyayo yiyubakiye ihaze ni nayo mpamvu mu gitondo buriya iyo mvanga inyoni zirasakuza inyoni zirasakuza ziba zishimira uwiteka alasoko magana atanu zisohoka mu cyare zizeye neza kuva ma ma kanatatu uko byagenda kose ziri buze kubona amafunguro niba wowe usohoka ari mu rugo iwawe utasumbye ibyo yo gusohoka utiringiye ko alasoko magana atanu ari kugwa amafunguro urugero avuga ati ndagiye ariko simbizi nabiwe bakubaza ati ndangakaba mfite kugenda ariko warayi ntabwo ari aho wajya mu ibyo ngibyo ni kuvu uragera n'amaguru aguhaye uri kuvuga nturi guhumeka umwuka yaguhaye mu gihe muri bombone baguha amafaranga menshi nturi kugenda mu muhanda ufite n'amaguru batayafite nturi kuvuga ibyo ngibyo hari umuntu ufite ubumuga bwo kutavuga bwo kutabona ugomba kwiringira uteka abasobanuro biri mu buryo bwo gushimira no gushimangira ibyiza arayakugejejeho hagati wa natura tune amata allahe natura suha muramutse mushatse kurondora imigisha Allah yabahaye buri muntu wese ku giti cye akicara agatigiye kubarura ibyo Allah arayampaye byose ntabwo wabirangiza in amanu wa miniswari hati iryo jambo buri muntu uri muri saramuhe saro azi kuri vuga ngo mukuri ba abandi bemewe kandi bagakora ibikorwa byiza iryo jambo ni ukwemera ku mutima ugashyiraho ibikorwa byiza bikuzamura muri rwego rwa imani ukava ku rwego kuba ufite imani imani kandi uri umuntu utunganye utunganya abandi tu athiru wa athar ugomba kugira wowe icyo wiyumvamo cyako cyakomaze kukugiramo umwihariko w'imana yawe imyemerere yawe ukwizera kwawe ariko nawe izo nema ufite ukazijyana ku bandi tuafira iyo nema ufite y'ukumva ufite fahamu kumva neza no gusobanukirwa ni nayo mpamvu buriya umwigisha atajya ubumenyi bwo bujya hasi uko yigisha n'uko bujya hejuru izi nyigisho duhabwa na korani duhabwe n'umwanya wa muhammadisilamu duhabwe n'abamenyi ba isilamu duhabwe n'abamenya rurasi hu na filiyeni abantu babashe gucukumbura ubumenyi bakabwinjira za bwa korani tujye tubyumva gutya tubijyana ahandi kubera ko kubijyana ahandi uba ukoreye isawa kandi ufite tunjariya uba wigishije ikintu ariko utanze n'itoro rihoraho hata mamba mabadan mamati na nyuma yo gupfa kwawe ukajya ubona ibihembo by'ibyo wigishije birababaje rero kuba waba hano ku isi udashimira ubute kwa za subhanatana kandi gushimira biri mu bintu birushaho guhehesha umwihishekwa za subhanatana birababaje noneho kuba noneho kaburimari ijambo ryiza kuribwira umuntu byakunaniye amateka y'isilamu atubwira neza ko iyo budafite icyo utanga wa babwiye ati tanga mu nzira y'imari nta cyo mfite tanga tanga igihumbi ntacyo mfite tanga magana atanu nayo nta mfite tange ikanzu imwe utine iyo mfite yonyine tanga umujyi itandiye cyangwa igitenge kimwe utine icyo mfite cyonyine imutanewa anishara tatasodaka iyo nta kintu na kimwe ufite utanga kuko mu gutanga biri mu gushimira uri iteka wa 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 ni nayo mpamvu idini yuzuye wamanuye butagari isilamu ndine ndina farani yuwa baraminihu uwahuye afurati mwari hasi uzahitamo ibindi bitari ibi turi kuvuga bya korani kuko izi nyigisho zigira hose uwo ibikorwa ntabwo bizemerwa kandi ku munsi w'imeruka azaba ari mu bantu bagize igihombo gikomeye cyane ntabwo uzavuga rero ngo shayatani yacutse kuko twabivuze hejuru kuko shayatani itagushobora wemwemera amana nuntu wanasibye kandi warasura kuvuga ko sufatisha yatuye amashitani ari araziritse arikunguye ntabwo ahari ni wowe ari wenyine gusa ntabwo uzabura uburyo wavangu se na bumwe wishimire imana kandi ubyumva neza ko gushimira imana ari igikorwa gikomeye cyane no kwibuka imana ari igikorwa gikomeye cyane ashukuruwa kwibuka ndetse no gushimira gutekarwa supanabatari iyo wibutse allaha suhuhanatari uba umushimiye iyo umushimiye allaha kongere iyo akongereye imana iyawe iriyongere yongere ibikorwa byiza biyongera ntabwo bishoboka ko umuntu ashobora kwicara agatura amahari ngo ngenzi kwe allaha azamimisha myinshi cyane allaha ni ubugena ariko uruhare rwawe n'uruhe uruhare rwawe ni ukuba wumva no magambo yo guteka allaha suhuhanatari kandi igisebe kikunze kwara mu kikarangira ufite ta kora ufite mu gutinya imana kwazamutse muri wowe ufite gushimira imana buri kanya arirazine yazikunda kuyamanu wakuvudana wa lajana bi iyi bada iri muri aya mvuze ntibaba ndibashimira imana babibuke amana yawe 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 abarya biba bicaye baba bagenda nta nubwo bisaba ko ufite wuzu kwibuka aya yawe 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 mvuze waba wicaye waba uryamye waba ugenda waba uri hose wibuka arasobanukane umwibuke neza wibuke ibintu yagukoreye wibuke aho yagukuye wibuke aho umaze kugera wibuke urwego yagukuye wibuke n'ibindi byinshi cyane arasobanukane agenda aguhundagaza ibyo agenda agukiza mani radiyakara ku mbirireyi ijambi yakira murekorowani bisobanura ko akurinda mu buryo ikishyira kenshi aho udasobanukiruta ntazi utanasobanukirwa ahubwo ukabyumva mu mu rugero ushobora kugenda hariya ni urugero ugiye gutanga ukaba wagenda rukabura sitaye wasitara ukumva hari ikintu kiwukozeho bikaba ngombwa kuwicara hasi nyamara uwo mwanya wo kwicara hasi yakira ukumva adagiye kukurinda wenda nk'inzoka yari igiye guhita hariya mu masegonda kuba uhageze ikabira kuriya ariko yakira ukumva kwa kwicara kwawe ni nayo mpamvu iyo umwemerera amana agezweho n'ikibi na bwo arashimira kwihangana iyagerwaho ni kiza agashimira abasobanuro na batanu niko gushimira abasobanuro na batanu ni ubuzima bw'umwemerera mwana ngo buratangaje iyo agezweho ni kiza arashimira imana kandi nabyo bikaba byiza kuri we iyo agezweho ni nawe ashimira imana na akihangana na bikaba ari byiza kuri we ubwo ni bwo ubuzima bw'umuntu ufite imana yakira ukuma mu kukurinda ikibi icyo ari cyo cyose kwa kundi wicaye hasi wati igihe kwikanda hari imodoka agomba kugonga no ntubizi wowe abantu baze ubumenyi bw'ikirere badusobanura ko hari inyoni zitwa rezova zone giratwari ni inyoni zimuka ziva ahantu zijya ahandi ariko zikaba zije kurya nk'udusimba twagomba kutugirango twe nk'abantu tukaza tukirira udusimba nke nkaizi yazoao mubyukuri Allah akurinze niyo pav ugomba gushimira imana Allah subhanahu wa ta'ala fi ayi hali min ahwal ugomba gushimira Allah subhanahu wa wa ta'ala mu mu buryo bwose byose gushimiraasa muburyobwse uko wabumeze kose kobera Allah subhanahu wa ta'ala yalamu masalih an-nas izi inyungu cyangwa se ibibereye abantu iyo Qur'an rero dusoma dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadusha imigisha mubyo wizwasobauiw twumva neza ko igisubo cy'ukoze kwa ramudani ari umwanya mwiza twumva neza ko watara mu gihe twagisibye kandi twumva ko ari itege kujya abasobanukatara kugira ngo imani ibikoresho byiyongere tunize neza ko tuzagihemberwe ibihembo tutazi natwe ubwacu kuko aza hamaka ku munsi y'ameruka ari hasina abantu b'umwihariko aho inaswa imuni abasibye bari hehe ubwo rero mu gushimira izinyigisho twigishwe na qurani no kumva ko allah subhanahu subhanawataaa akurinze kubera ko nawe wirinze turasuza tukubwira ko allah subhanahu wa ta'ala mukumushimira igihe cyose azakongerera bamubantu basoma qur'ani shahuramaansn shahru Quran. ukwezi kwa ramaanikwezi kwa Qur'an shahru rnishahamaan alladhi unzila fi al-Qur'an huda wa bayyinatin qurn hudaias wabainatidt ukwezi kwa Qur'an ukwezi kwa ramadani niko urani yamanutsemo

mu bintu byiza dukoreye byiza ibiti ibindi byose twakugira umwisilamu wa makundari na etajya ntitwari kuyoboka usibye ko abasobanukiragisize mu imigisha akatuyobora ukaba umwisilamu ukaba umwemerera amana ukaba umuntu utunganye ukaba umuntu ushimira abasobanukiragisize mu bizaza ndetse no mu byiza kubera ko dufite ikibazo cy'uko ushobora kubona ibyiza gusa iraha rikagutwara ukibagirwa gushimira no kwibuka ubitega abasobanukiragisize byari bibabaje rero nk'uko umuntu wari warasibye utanyweye amazi ku manywa utariye ku manywa kandi unabifite utabonanye n'uwo mwashakanye mu ndimi n'umusanzu mw'inguyenyerero w'amategeko nabyo wabyibujije kubera kumvira abasobanukana no gushaka ibihembo kwa abasobanukana bikarangira isomo yawe itemewe byaba ari igihombo gikubahirira n'ukuntu umuntu amuha amashanyarazi salamu ala salamu ibitubwira mu gushimira abasobanukana harimo kwihangana kwihanganisha abandi muri ibihe dufite icyorezo cya coven dizinefu dusaba kuguma mu rugo nibura reba abantu batanu icumi wakwihanganisha mu mvugo no mu bikorwa kuri telefoni ubundi buryo wakoresha mutegeranye kandi birakunda cyane ikoranabuhanga ryari ryoheje ni ugufasha mu gufasha no gushimira twibutsa neza ko gushimira mu bikorwa ni ibintu biri puratiko ni ugufata mu by'imana yaguhaye ni ugufata mu by'imana yaguhaye ukabishimira ukabishimiramo abasobanukana mu bikorwa ni ukwigishwa zino mvugo zishimira zibuka mu rurimi rwawe tinda gushimira ku buryo umubyeyi amaze kwinjiraho mpande ya gasenda kuba ubu nta cyuzi cya coronavirusi ndikwanduza abandi cyangwa ntacyo mfite ukabishimira witeka abasobanukana batahara dushimiwe guteka abasobanukana batahara muri ubu buyobozi bwiza dufite bw'igihugu bwaduhaye uburyo bwo gutora azana

كان كزادوها إبزيزا، كُلّه كمُصيبون وكذّب تجلي شكون مُو مُسارو تزافن أنغها تقوى الله، ومسارو مبومبي، وجهي سبته كوزك وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رمضان مبارك. He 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 ma ramadhani Me utuku zamanani Ukiyana Na kufuwa chashadiya Muezi mwe ma ramadhani Me utuku zamanani Ukiyana ndiyo mwezi wa saumu ramadhani tufahamu metuamurisha karimu kwa sote kujifungia tarawehe tusaririni tukiwa misikicini tumtaje rahamani tupate kujifunni Ziwa ma magani